Ni inkuru ibabaje ndetse iteye n'agahinda, irimo n'ubunyamaswa bwinshi bw'indengakamere. Ku munsi w'ejo hano mu mujyi wa Kigali, n'ubundi hariya Kicukiro, mu murenge wa Masaka, hiciwe umukobwa w'imyaka 24 witwa Mutoni Wase Diane. Ni ukuvuga ngo uwo mukobwa yishwe n'umuhungu n'ubundi bavugaga ko uwo muhungu bari basanzwe bakundana nawe w'imyaka 33. Uwo muhungu yamwishe urupfu rubi cyane rwuje ubunyamaswa bwinshi cyane. Yamwishe amuteraguye ibyuma mu muhogo, amukata ijosi, ndetse amutera n'ibindi byinshi mu mbavu. Gusa bikimara kumenyekana ibi byose, Leta y'u Rwanda n'ubundi murabizi ni ahantu hajya haba icyaha ngo ituze, ngo iceceke, ngo ibyihorere gutyo. N'ubundi uwo musore yakurikiranywe, yagumye gukurikiranwa, n'ubundi aza gufatirwa mu karere ka Rwamagana. Yafashwe ku isaha ya saa 5 n'ubundi uyu munsi. Urumva ko yari yagerageje gushaka gutoroka no gucika. Ni ukuvuga ngo bamusanze mu nzu, we yanga gusohoka. Nyuma barategereza aho asohokeye, asohoka afite icyuma n'ubundi ashaka gutera abashinzwe umutekano. Nawe yari yikomerekeje, bivuga ko n'ubundi yari yikomerekeje ku mubiri we. Gusa ushinzwe umutekano n'ubundi wari uri aho hafi, mu buryo bwo kwitabara yagiye guterwa icyuma, ahita arasa uwo musore n'ubundi cyangwa se uwo mugabo isasu ryo mu mutwe, nawe arapfa. Ni ukuvuga ngo iyi nkuru ikimara gusohoka ntabwo nari ndi hafi, gusa nagombaga guhita nyibashyikiriza n'ubundi nk'ibisanzwe hano kuri iyi YouTube channel yanyu. N'ubundi niho ibintu byose binyuzwa nk'ibisanzwe. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko uwo muhungu nawe arashwe isasu ryo mu mutwe, reka nshyireho umuvugizi wa polisi n'ubundi y'Iburasirazuba, twumve icyo yavuze kuri uyu musore n'ubundi. Nahoze mwita umuhungu, ariko ndajya mwita umugabo kuko yari afite imyaka 33, urumva ko yari mukuru bihagije. Reka twumve umuvugizi wa polisi y'Iburasirazuba n'ubundi icyo yabivuzeho, uyu Hamuduni Twizeyimana n'ubundi, umuvugizi wa polisi y'Iburasirazuba, icyo yavuze kuri uyu mukobwa wishwe ndetse n'uyu musore n'ubundi nawe waje kwishwa n'abashinzwe umutekano nyuma y'uko yari agerageje gutoroka acika ashaka no gutera icyuma abashinzwe umutekano bari baje kumufata. Nyuma y'ijambo ry'umuvugizi wa polisi, tuhita tureba n'ubundi, tujye turebera hamwe ese ni iki cyatumye uyu musore yica cyangwa se uyu mugabo yica uyu mukobwa nyine, n'impamvu yatumye amwica n'icyo bapfaga. Duhita tubirebera hamwe mu buryo burambuye nyuma y'ijambo.